mukunzi wa gahunda ya dusome Bibiliya, reka ngushimire uburyo ukomeje kubana natwe. Nkuko tumaze iminsi dusomera hamwe ibice bibanza by'igitabo cy'Itangiriro, ubu ngubu tugeze ku gice cya 14. Turifashisha Bibiliya, ijambo ry'Imana. Nkaba nkurarikira kugira ngo igihe waba ufite ingeri ya Bibiliya yera cyangwa se y'urundi rurimi, ubasha kuyifashisha tukagendana. Igice cya 14. Aburamu atabara Loti. Amurafeli umwami wa Babiloniya, na Ariyoki umwami wa Elasari, na Kedorilaomeri umwami wa Elamu, na Tidari umwami wa Goyimu bishyize hamwe barwanya Bera umwami w'Isodoma, na Birisha umwami w'Igomora, na Shinabu umwami wa Dima, na Shemeberi umwami w'Iseboyimu, n'umwami w'Ibera ariyo Sowari. Byatewe nuko abo bami batanu bari barishyize hamwe bashinga ibirindiro mu kibaya cya Sidimu, ariho hacitse ikiyaga cy'umunyu. Mu myaka 12 yose bari barayobotse umwami Kedorilaomeri, ariko mu wa 13 baramugomera. Mu mwaka wa 14 Kedorilaomeri n'abami bamushyigikiye bagabye ibitero batsindira Abarefa mu mujyi wa Shitaroti ya Karinayimu, batsindira n'Abazuzi Ihamu, batsindira Abemi Ishawe Kiriyatayimu, batsindira Abahori iwabo mu misozi ya Seyiri. Barabirukana babageza Eliparani hafi y'ubutayu, hanyuma bagarukana Enimishpati ariyo Kadeshi, bayogoza igihugu cyose cy'Abameleki, batsinda n'Abamori bari batuye i Hasasoni Tamari. Nuko umwami w'Isodoma n'uw'Igomora, n'uwa Adima, n'uw'Iseboyimu, n'uw'Ibera ariyo Sowari baratabara bashinga ibirindiro mu kibaya cya Sidimu. Abo bami batanu barwanya ba bandi bane, aribo Kedorilaomeri umwami wa Elamu, na Tidari umwami wa Goyimu, na Amurafeli umwami wa Babiloniya, na Ariyoki umwami wa Elasari. Ikibaya cya Sidimu cyarimo ibinombe bya kaburimbo byinshi, maze umwami w'Isodoma n'uw'Igomora bahunze babigwamo. Ababo bacitse ku icumu bahungira ku misozi. Ba bandi bane batsinze banyaga umutungo wose wa Sodoma na Gomora, batwara n'ibyo kurya byose bahasanze barigendera. Loti wa muhungu wabo wa Aburamu yari yaratuye Sodoma, nawe bari bamunyaganye n'ibyo atunze byose baramujyana. Umwe mu bacitse ku icumu aza kubwira iyo nkuru Aburamu w'umuheburayi, wabaga mu mahema hafi y'ibiti by'inganzamarumbo bya Mamure. Mamure uwo w'Umwamori n'abavandimwe be Eshikoli na Aneri bari banywanyi ba Aburamu. Aburamu yumvise ko umuhungu wabo yajyanywe nk'umunyago, akoranya ingabo 318 zo mu bantu be, akurikirana abanzi agera i Dani. Aburamu arema imitwe mu ngabo ze, maze nijoro ziratera, zitsinda abanzi, zirabirukana, zibageza Ihoba iri mu majyaruguru ya Damasi. Aburamu agaruza iminyago yose, agaruza n'umuhungu wabo Loti n'ibyo yaratunze, kimwe n'abagore n'abandi bantu. Aburamu na Melikisedeki. Aburamu atabarutse amaze gutsinda Kedorilaomeri n'ababami bandi, umwami w'Isodoma yaje kumusanganira mu gikombe cya Shave, ari cyo gikombe cy'umwami. Melikisedeki umwami w'i Salemu akaba n'umutambyi w'Imana isumba byose, azana umugati na divayi, maze asabira Aburamu umugisha ati: Imana isumba byose, umuremyi w'ijuru n'isi, niguha umugisha. Nihasingizwe Imana isumba byose yaguhaye gutsinda abanzi bawe. Nuko Aburamu atura Melikisedeki 1/10 cy'ibyo yari yagaruje byose. Umwami w'Isodoma abwira Aburamu ati: Mpa abantu banjye, naho ibintu ubyijyanire. Aburamu aramusubiza ati: Ndahiye Uhoraho Imana isumba byose, umuremyi w'ijuru n'isi, nta kintu cyawe na gito nzatwara, habe n'akangana urwara, hato utazirata ko ari wowe watumye ntunga. Ntacyo njyana keretse ibyo ingabo zanjye zariye. Naho Aneri na Eshikoli na Mamure twatabaranye, nibafate umugabane wabo.
Nyuma yo gusomera hamwe iki gice cya 14, tega amatwi ibi bibazo kandi ubishakire ibisubizo. Ikibazo cya mbere: Aburamu atabara ngo ajye kugaruza Loti yajyanye ingabo zingana iki? Ikibazo cya kabiri: Aburamu ninde yahaye 1/10 cy'ibyo yari yanyaze byose atabarutse? Icya gatatu: Umwami w'i Salemu uvugwa mu gice cya 14 cy'igitabo cy'Itangiriro yari afite indi nshingano. Iyo nshingano ni iyihe? Ikibazo cya kane: Umwami w'i Sodoma yashatse ko Aburamu ajyana iminyago yose. Kuki Aburamu yayanze? Ibisubizo byawe ubasha kubishyira ahanditse comments cyangwa se ukabibariza ku rubuga wakurikiriyeho iki kiganiro, abasomyi ba Bibiliya bandi bakakunganira. Nkurarikiye gukomeza kubana natwe muri gahunda ya Dusome Bibiliya. Imana iguha umugisha.